Ikaze ni Muhigo Gra TV. Ndashaka kubabwira ubushakashatsi bwakozwe n'Umwongereza John Maxim. Uyu mubiri twambaye ni mubiri ki? Iyo ubuzima bwamaze kumuvamo, atakitwa muzima ahubwo yitwa umurambo. Hashize iminsi 2 gusa, wa murambo wari umaze kuvamo inzara. Mu minsi 4 umusatsi wari watangiye gushiraho. Mu minsi 6 wa wundi twita ngo ni umubiri wari watangiye kuba uruhu, watangiye guhinduka urwirungu. Uyu mubiri twirirwa twiratana, mu bigaragara byo tukanawusiga ndetse tukanawugaburira, tukawuha intungamubiri, mu minsi 60 yari yamaze kuba amagufwa, aribyo twita skeleton. Ngaho nyumvira ubuzima twirirwa twiratana muri iyi si, twigize aba danger. Umukobwa ukabona afite ikibuno, afite amaguru meza, afite ndetse n'uruhanga rwiza ruharaze ubuhanga, agatambuka akavuga ngo nawe we burya nawe arakomeye. Ngaho ibaze umusore nawe ukuntu agenda yirata ngo afite ituza, ngo afite muri make bimwe twita ngo ni six pack. Umva uwo mubiri. Nko ku mugabane wa Aziya harimo ibihugu byo byabigize umuco, ntabwo bimufata ngo bimushyire mu itaka kuko ari byo yavuyemo, biramufata ahubwo bikamutwika. Ibyo nibyo bita gushyingura. Ivu barangiza bakarifata, bakagenda bakarijugunya mu nyanja nini yitwa Ocean Pacific, bakavuga ngo nagende. Nko muri Leta Zunze Ubumwe z'Abasoviyete zo ziba zarabigize umuco, bakamenya ngo iyo umuntu apfuye nta handi hantu ajya, ni ugutwikwa, ivu rye rikajugunywa mu nyanja kugira ngo bitazabagiraho ingaruka. Ejo utazajya wirata ati burya nawe urakomeye wambaye uyu mubiri. Ahubwo umuntu ukomera, usibye Rurema wenyine waturemye akadushyira muri iyi si, akadutuza ngo natwe tubeho. Ndagira ngo kano kantu gasangize bagenzi bawe, nabo bumve uwo mubiri icyo ari cyo. Ni Muhigo Gra TV.